ugaceceka namubona nkahita nkuraho. igice cya kabiri cy'umukino rero kikaba kigiye gutangira mbibutsa ko igice cya mbere cyarangiye ari igitego kimwe cy'ikipe ya Mukura cyatsinzwe na Zubel ku busa bw'ikipe ya Gorilla Football Club. Gorilla rero igice cya kabiri kikaba gitangiranye n'impinduka, uwitwa Chancelo wari wambaye nimero 7 akaba asohotse. Izi ngizo impinduka rero zitangiranye n'igice cya kabiri. Igice cya mbere cyarangiye Mukura rwose yihariye umukino, yahushije ibitego byinshi, yateye amapoto birangira ndetse ibonye n'igitego kimwe cyiza cyane cyatsinzwe n'uwitwa Zobel. Mukomeze mukande subscribe, mukande like, tujya twibana neza cyane. Uretse ko kwiza 12 tubiri buze kubereka mate live zeribuze guza ikipe ya APL ndetse n'ikipe ya Gicumbi. Gicumbi yazamutse mu cyiciro cya mbere, Gicumbi tutari twabona, abantu benshi batarabona imikinire yayo, ariko uyu munsi rwose niho ruzingiye, turaza kuba tuyireba neza cyane ibyayo, kubera yuko ijya gukina umukino ukomeye cyane. Iyo ni ikipe ya APL, match iraza kuba ari amaraso rwose, umukino uraza kuba ukomeye cyane. Mukande subscribe rero, match zose tuzajya tuzibagezaho live 5 kwa 5. Hani igice cya kabiri kikaba kigiye gutangira, mbona uwitwa L3 ndetse n'uwitwa Boateng Mensa aribo bahagaze kuri ballon. Boateng Mensa ndetse na L3 nibo bahagaze kuri ballon kabisa, bagiye gutangiza igice cya kabiri. Atanzwe katempa kwa Boateng Mensa. hari Chamiri Rise nayo bagiye no kuzatwireka none ahubwo nibakanakane akabatakane y'abana agakora gusa aho uhita